kujya mu muhango gutangira ku mugaragaro ikivi cya papa Leoni wa 14. Twihuta twese, ntibyoroshye, abantu ni benshi. Urabona ko hano neza serivisi y'umutekano kujyayo ntibyoroshye, kwinjiramo imbere ntibyoroshye, ariko amayekara yose afasha abantu gukurikira. Nshuti bakunzi bacu, Shalom, nimugire amahoro. Padiri Dominique uri hano i Vatikani. Turagira ngo twongere gushimira Imana kuba uyu munsi iki gitambo cy'Ukarisitiya cya inauguration officielle cyangwa se gitambo gitangiza ubutumwa ku mugaragaro bwa nyir'ubutungane Papa Leoni wa 14. Tukaba rero igitambo cyaturiwe hano i Vatikani, kikaba ndetse cyagenze neza cyane nk'uko mwayibonye. Yambitswe parium ndetse yambikwa n'iriya mpeta nk'umusimbura wa Petero intumwa. Ni ibimenyetso bibiri bikomeye kugira ngo twongere kugarukaho. Reka dukomeze tubiganireho noneho nk'uko mubona, ndetse amaso amwe n'amwe y'abakristo agaragara. Byari byiza, ariko bari benshi cyane. Birumvikana ko twababwiye hano amayekara bari menshi kugira ngo afashe abantu gukurikira imihango. Nk'ubu hano duhagaze ntabwo ni hanze ya Vatikani gatoya, ni mu mipaka, ariko aya mayekara yose ari kudufasha gukurikira ibiri kuba, ku buryo kwinjiramo imbere no kuguma inyuma bijya gusa, kubera ko n'ubundi ntabwo aritara aho papa bari, aba yitaruye cyane ku buryo n'amaso yawe kumureba byaba byoroshye. Amayekara rero yose niyo adufasha gukurikirana bene ibi birori. Ubona rero abantu batandukanye barishimye, barazunguza amabendera ya buri gihugu, usanga abantu baserukanye amabendera yabo bagira ngo bagaragare. Ni igitambo cyarimo n'abakuru b'ibihugu bitandukanye, abakuru ba guverinoma bitandukanye baba baje kwifatanya na papa nyine. Reka rero ibindi tugende tuvuga mu by'ingenzi byaranze uyu munsi mukuru. Turagenda tuganira na bamwe twahuye, bityo namwe bibafashe kugira ngo mwumve muri make ibyahabereye. Ahangaha neza ni imbere ya misa gato. Papa Leoni wa 14 yabanje gutambagira rwose mu bakristo. N'ubwa mbere yarakoresheje iyi modoka yitwa Papa Mobile. Abakristo bose batiduha umugisha, barakoma amashyi menshi, baramwishimiye, baramwakira. Kamera zimuri inyuma, byari ibirori ndababwiza ukuri bibereye ijisho. Murabibona iriya modoka ni ubwa mbere ayigiyemo rwose, ubwa mbere bayimutwayemo. Natwe twahoze twibaza impamvu atarayikandagiramo, ariko bamwe bati iriya modoka yamaze gusoma misa itangiza ubutumwa bwo ku mugaragaro nibwo atambagira kuri ya mbuga ya Mutagatifu Petero. Byari byiza rero bavandimwe, byari ari bitangaza. Komeza ukurikire, wowe wiyandikishe turagushimira, usangiza abandi turagushimira, ufata umwanya ukaduha agaciro ugasangiza ubutumwa. Imana iguha umugisha. Murabona rero ko iyi mbuga ya Mutagatifu Petero yari yuzuye nk'uko muri kubibona imbere gutya, neza, ariko ibiteguye neza. Reba esthetique irimo, reba uburyo biba bipanze, nawe ureba uyu muteguro. Aha abapadiri hari ahererana n'abapadiri gusa, aho umukara abarayiki n'ahandi inyuma n'urubuga rusanzwe. Misa rero bavandimwe yatangiye neza, abantu bose baririmba bashimira Imana. Tubibutse ko umuhango nyirizina wagombaga kubera hano muri iki gitambo cy'Ukarisitiya ni ibintu bibiri ubundi urebye: no kwambikwa impeta ndetse no kwambikwa parium. Ni ibintu bibiri by'ingenzi tugira ngo tubasobanurire mu kanya. Mukomeze rero namwe, iyo turi kuvuga iri sengesho turimo, ntukarebe gusa muvandimwe, nawe umutima ujye werekeza ku Mana. Nyagasani akora ibitangaza, Nyagasani ntacyo atagukorera iyo wemeye kumurangamira n'umutima usukuye. Papa Leoni aratera icyotezo umusaraba n'ishusho ndetse y'umubyeyi Bikira Mariya, umwamikazi w'abaturage ba Roma. Indirimbo ziguze amatwi zifasha benshi gusenga, buryo nyine ushaka gusenga utavuga ngo izi ndirimbo zituma wumva usa n'utwawe uri mu Mana.
byari ibirori rero byitariwe bavandimwe abantu benshi. Niba mwibuka uko byari bimeze mu ishyingurwa rya Papa Francisco, uburyo abantu bari buzuye kuri iyi mbuga, yewe barenze bageze no mu Butaliyani kure, kuko abenshi bari mu Butaliyani ndetse nk'uko twababwiye kandi bigafashwa bigakunda. Kubera iki bigakunda? Ibyo byose kubera amayekera magari, haba hari amayekera magari aba yateguwe hirya no hino mu mujyi wa Roma kugira ngo aze gufasha umuryango w'abemera. Bavandimwe rero, nk'uko twababwiye, mureke tubabwire ibintu by'ingenzi, ibimenyetso bigaragara. Iyi misa ibanza gutangirira muri bazilika kumva ya Mutagatifu Petero nk'ikimenyetso kigaragaza ko Papa navuga wimye ingoma yunze ubumwe na Petero. Ni ukuvuga ngo mbere y'uko umutambagiro mwabonye waje ugana kuri alitaruba, Papa aba yabanje guhera ku mva ya Mutagatifu Petero ndani muri bazilika ya Mutagatifu Petero, akayiha icyubahiro ari kumwe n'abapatriyarishe b'iburasirazuba. Hanyuma ikindi twavuga ni iyi mpeta, iyi mpeta bita impeta y'umurobyi. Impeta y'umurobyi igaragaza ukwemera umusimbura wa Petero intumwa ugomba kumuranga. Petero tubibutse ko igihe yarimo mu bwato arimo kuroba, Yezu yamubwiye ijambo rimwe gusa ati roha inshundura. Yari yamaze igihe arara ijoro ryose ataronse, ariko amaze kuroha inshundura araronka. Ni ukuvuga ngo iyo mpeta rero igaragaza ubumwe umusimbura Petero agiranye na Kristo, kugira ngo bishingiye ku kwizera ijambo rye azakomeza abe kuko ubuzima, kuyobora umuryango w'Imana byubakire kuri rya jambo ry'ukuri, rya jambo Yezu yabwiye Petero, maze kubwo kwemera akaroha inshundura akaronka amafi menshi. Iyi mpeta rero abantu benshi bari bakeneye kumenya icyo ari cyo. Ni ukwemera mu by'ukuri kwarazwe Petero, kandi uko kwemera akaba agomba guhamagarirwa gukomeza abavandimwe be. Twibuke kuri iryo jambo naryo Yesu yamubwiye, agomba gukomeza abavandimwe be ubw'ijambo Imana yamubwiye. Nawe rero muvandimwe, nibyo Yesu yakubwira ngo roha inshundura, kuroha inshundura kwerekeza aho utari uzi ko bishoboka, ariko kubw'imbaraga z'Imana bigashoboka. Ikindi ni icyo twakwita pariyumu. Yambitswe pariyumu. Mu by'ukuri pariyumu, murabona uyu mwenda uri mu ijosi, ni umwenda wambarwa ndetse n'abarisheveke. Murabizi ko nk'i Kigali hano ni Karidinali Kambanda nawe arayambara. Uyu mwambaro pariyumu ukozwe mu bwoya bw'intama, ukaba uvuga umushumba mwiza. Umushumba mwiza wemera guheka intama ku bitugu. Ariko nanone iyi pariyumu ikaba itwibutsa bya bisubizo bitatu Petero yatanze igihe Yesu amubajije ngo Simoni mwene Yonasi urankunda? Simoni mwene Yonasi urankunda? Simoni mwene Yonasi urankunda? Maze ubwa gatatu Yesu ati ragira abana b'intama zanjye. Tubibutse ko Simoni yasubizaga iteka ati Nyagasani ndagukunda, Nyagasani ndagukunda, Nyagasani uzi byose, uzi ko ngukunda. Yesu niko amubwiye ati ragira abana b'intama zanjye. Simoni rero w'Itesaloniki, ndavuga uwigeze kubyandikaho utari Simoni Petero ndi kuvuga, yanditse mu gitabo cyitwa De Sacris Auditionibus, yagize ati uyu mwenda ushushanya Kristo Umukiza, duhura nawe nk'ityo tumeze nk'intama zatakaye, maze akaduheka ku bitugu bye, akadufatana kandi akanatwakirana na kamere muntu yacu. Yo we wigize umuntu ariko akaza akatwakira, akatugeza ndetse kubw'urupfu rwe ku musaraba akatwegereza Data, bityo tukaba turonse umukiro muzima w'abana b'Imana. Yaradukujije uwo Kristo kubw'izuka rye,
aradukuza kandi yagiye no kudutegurira imyanya. Iyi pariyumu navuga ni nk'umukandara, tuvuze nk'ubwo wambarwa mu ijosi, ni umukandara ushingiye nyine kuri ibyo bitugu, ariko urenzwa kuri shazibure, ku gishura. Ukuvuga urabona ko ayambariye ku gishura, niho ushyirwa, niho bawumwambika. Ni Karidinali Batistere wamwambitse, mu gihe iriya mpeta mwabonyeyo yayambitswe n'uwitwa Tagre, niwe ushinzwe iyogezabutumwa, minisiteri y'iyogezabutumwa hano i Vatikani. Nshuti rero bavandimwe, ni ibi twajya ngo tubabwire kuri uyu mwenda wa pariyumu. Uyu mwenda wa pariyumu kandi ukaba utatseho umusaraba. Navuga ko ni imisaraba 6 ariko y'umukara. Undi rero iyo misaraba 6 ibiri muriho kuri iyi pariyumu ibitatse hamwe, 2, umwe mu gituza undi mu mugongo, n'indi iri nko ku bitugu hasa n'impeta ku bitugu. Hakaba hariho nanone n'imisaraba. Navuga ntabwo haba hariho icyo nakwita n'imisumari. Sinzi iyo mwitegereje kuri pariyumu ariko utuntu tumeze nk'imisumari, tumeze nk'udushinge ariko dushushanya ya misumari 3 Kristo bamutikuye, bamujombye, nicyo bisobanura. Nyuma rero yo kwambikwa pariyumu ndetse n'impeta, ibimenyetso bitagatifu, guhazwa rero ni bakurikizaho guhazwa. Abantu bose nubwo bari benshi bashobora guhazwa. Urabona ko n'umunyarwanda arahagijwe rwose. Umunyarwanda nawe witabiriye iki gitambo cy'Ukarisitiya, guhazwa hano rwose Vatikani, ni ibyishimo byinshi. Nawe indirimbo ziza ziherekeza abakristo muri kino gikorwa. Tubibutse ko kugira ngo uhazwe hano, iri sakaramento mu by'ukuri ntabwo baba baturutse hariya kuri aritari. Hari kiliziya nyinshi hano Vatikani, ndavuga muri Roma, uburyo noneho hari iyo igihe cyo guhazwa kigeze, hari ababishinzwe baba batoranyijwe bari muri kiliziya ziri mu Butaliyani hano muri hanze aha ngaha. Mu by'ukuri abahaza baturutse kuri ariya aritari ni bake, hari n'abandi baba baturutse muri kiliziya ziturutse mu mpande. Uburyo buri muntu wese rero ubyifuza arahazwa. Icyangombwa ni uwo mutima wawe uba washyikirije Imana, uba wegereje Imana. Murabona rero bari benshi cyane bitabiriye igitambo cy'Ukarisitiya, ariko kandi mu kanya araza gukurikiraho nk'umuhango navuga wo gusoza igitambo cya misa, kugira ngo abantu bashobore kongera gusubira iwabo. Aha nanone tubibutse ko hano mu gitambo cy'Ukarisitiya kiba hano i Vatikani nta disikuru zibamo. Ni ukuvuga ngo niba twaje mu misa yo gutangiza ubutumwa runaka, nta kindi muraza kureba. Nta muntu bari buvuga ngo duhaye ijambo. Hano haba hari abakuru b'ibihugu benshi, abakuru ba guverinoma benshi. Ahangaha papa agiye gutanga umugisha, ariko ni mu gusoza. Gusa mbere y'uko atanga umugisha abanza hari nko gushimira, nabwo kandi akabikora mu magambo make cyane. Icyo kintu cyantangaje hano, mu gihe hari ahantu ujya ugasanga ibirori byatangiye saa 4 bigakubita saa 4, saa 5, saa 6, saa 7, saa 8, saa 9, abantu bakiri aho ngaho. Aha ari gushimira papa, ari gushimira abitabiriye ibirori. Ati mwese abaturutse hirya no hino ku isi bose akabashimira, kugira ngo koko baba bakoze umurimo utoroshye, baba bitanze kuza kwitabira ibi birori. Arasuza abaje bose mu ngendo ntagatifu baturutse hirya no hino ku isi, bose abaje
arabasuhuje rwose. Inshuti zanjye ndabashimira ati mukomeza gushyigikira uburyo bw'imisengere. Mu gihe twasengaga numvaga ijwi rya Papa Francisco yari kumwe natwe, yaduherekezaga. Iryo ni ryo jambo rya Papa. Muri ubwo buryo turi kumwe n'abatagatifu, ni ukuvuga ngo ati hari n'uwahawe kuba umuhire mu Bufaransa, tuba twunze ubumwe n'abatagatifu. Ati muri ubu buryo bwose turimo ntitwirengagize cyangwa twibagirwe bamwe abavandimwe bari mu ntambara, bari muri Gaza, akunda no kuvuga na Ukraine, agakomozaho no hirya no hino, atavuga abana bari kubabazwa cyane. Bavandimwe rero nshuti, turi kwegereza umusozo w'iki gitambo cya misa cyabereyemo ibintu byiza cyane, iteka ati ndabaragize umubyeyi Bikira Mariya akomeze abaherekeze. Niwe cyizere cy'amizero yacu, mubyeyi ugira inama nziza, adukomeze kandi inema z'Imana zitugireho kuri twese. Akaba agiye rero gutanga umugisha, Mbere yo gutanga umugisha ariko bararirimba indamutso ya marayika Regina Coeli. Ne ho fatte, adesso si è spenta, tieni che faccio con mio. Alleluia, resurrezione e costituì, alleluia. Nyuma aratanga umugisha. Oh, alleluia. Aho ni indamutso ya marayika muvandimwe yo mu gihe cya Pasika. Ni umugisha noneho ubu ngubu ari kutuvugiraho twese. Muri kubona ya pariyumu twavuze, amen. Nawe ugira uti amen. Ni wubaha Imana Data na Mwana n'Umutagatifu nk'uko bisanzwe iteka, ni wowe n'ubu n'iteka ryose, amen. Come era nel principio, ora e sempre, nei secoli dei secoli, amen. Come era nel principio, ora e sempre, nei secoli dei secoli, amen. Ahangaha ari gusabira abakristu bitabye Imana bose ntibaruhukire mu mahoro. Mwakira umugisha, bitegure bavandimwe kwakira umugisha w'uyu munsi usoza ibirori, umugisha usoza ibirori ugiye kuza mu kanya rwose, mutarambiwe ahubwo no kwitegura tukifata neza kugira ngo utugereho. Nyagasani Yezu n'abane na hamwe. Mwitegure kwakira umugisha.
wowe usabwa kwikiriza amen. Amen. Imana nibaha umugisha, Data, Mwana na Roho Mutagatifu. Amen. Igitambo kirashojwe cya misa, abantu bose bakamashi, amashi menshi, amashi menshi. Tulimujyana muri Kristo umudiyakoni abivuga mu Kilatini. Yego. Ishojwe. Nyuma yo gusoza rero Papa pepera abakristo abasezeraho bose, kandi bose bakabona ko bamuyobotse, ko bamwishimiye, bose bakoma amashyi bishimye. Hakaba hagiye gukurikiraho nyine umutambagiro, byumvikane umutambagiro bagaruka muri bazilika ya Mutagatifu Petero. Nyuma y'iyi mutambagiro muri bazilika ya Mutagatifu Petero, iyo ushojwe nibwo baganayo, noneho nibwo bajya mu rwambariro, basubira mu rwambariro nyine. Ariko namara guhindura iya myenda, aratangira noneho gusuhuza abashyitsi b'imena baturutse mu bihugu bitandukanye, baba bahagarariye ibihugu byabo, abaperezida cyangwa abakuru ba guverinoma. Papa abasuriza muri bazilika ya Mutagatifu Petero. Reka tube tubyitegura mu kanya, ariko ahandi hanze abantu batangiye gutaha, nabo batangiye gutaha, kuko mu minota mike y'imbuga ya Mutagatifu Petero nta muntu uba ukiharangwa, bahita bose bacaho bagenda. Babona rero ko hari hateguye neza, biba biteguye neza, imyiteguro ibi isa neza cyane rwose. Niba ari ahantu nabonye bategura ibirori, ni ahangaha biba bibereye ijisho, nta hema na rimwe rihibera. Amafaranga yo gukodesha amahema hano ntayo rwose. Iyi rero urabona ko abantu nyuma ya misa bamwe batembera, ariko bandi bari gutaha, inzogera zikomeza nazo birangira hano. Ubona bibereye ijisho. Mwese rero turagira ngo tubashimire mwabanye natwe, turabashimira kuba mwagerageze gusangiza abandi ubu butumwa. Turabashimira kuba uretse gusangiza ubutumwa, gukora like, kwerekana ko mubukunze, nuko mukandika hano hepfo aho ngaho mukagira icyo mwandika. Ibyo byose niba mushima bitanga imbaraga. Papa rero yamaze kugera muri sakristi, akuramo igishura, akongera akambara undi mwenda wabugenewe, akaza gusuhuza abantu batandukanye. Navuga ko ari abakuru ba za guverinoma, abakuru b'ibihugu n'abandi baba bateguwe mu buryo butandukanye. Naba rero ni aba bayobozi batandukanye ari gusuhuza, baba barimo abihaye Imana, harimo n'abandi batandukanye uko biba byateguwe. Ariko ndagira ngo kugira ngo uboneka kuri iyi lisite ntibyoroshye, kurumva abantu bakomeye, tuvugisha ukuri, ni benshi bari hano, kugira ngo rero ugirirwe amahirwe yo gusuhuza Papa ku munsi nk'uyu. Ntabwo biba byoroshye. Ni umupapa uciye bugufi, ni umupapa utuje, no ku maso iyo ubibonye aratuje rwose. Ubona ko abantu benshi, kandi ikindi twababwira ni uko
abantu baramwishimiye hano, baramwishimiye cyane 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 rwose. Baramwishimiye bati kuba atari no muri ba bandi bavugwaga, ibinyamakuru byatangazaga muri ba bakaridinari bavugwaga cyane, atari ko tukajya kubona haje uyu nguyu, ni ikimenyetso cy'uko koko Imana yakoze ibitangaza. Reka rero bavandimwe, turi kugana ku musozo w'ibirori byacu, kugana ku musozo muhumure, kuko gusuhuza ni nkaho nabyo biri kurangira. Ubundi mwiyemeje kudukurikira, tukaba turimo kubashimira byimazeyo, muri hangana ibyo twashoboye kubaha ni ibingibi, kandi nkeka ko byabafashije. Nyagasani mwese rero, ikindi ni uko haba n'umuco w'abantu baza gusuhuza papa, bagifite wa muco wo kuza mu mutwe bitwikiriye. Aba nabo ni umuyisilamu, abasilamu nabo bitabiriye ibirori. Tuti rero bavandimwe, mwari kumwe natwe, Imana ibarinde, Imana ibakomeze, Imana ikomeze ibane namwe, dusabirane. Ciao ciao. Padiri Dominique, i Vatican.